Shuwa Tangawizi. Shuwa Tangawizi ni icyanga gicyaha icyaka. Uwasomye wahora asobetse imbaraga n'imbaduko, hehe n'imihangayiko. Uwo ntuzamwumvana umufuke, ahubwo ahorana ubushake bwo kwegera ameza. Shuwa Tangawizi iri mu icupa ryiza kandi rifunze neza, ikoze muri tangawizi yunganiwe n'ubuhanga yengamwe, ari nabyo byatumye ihabwa ikirango cy'ubuziranenge. Twese rero dusangira iki kinyobwa kiduha agaciro kandi ku giciro kitatugoye. Abadusanga tubasanganize Shuwa Tangawizi, bityo twubake ubusabane n'ubucuti budasaza. Iboneka mu gihugu hose. Wifuza kurangura cyangwa guhagararira Shuwa Tangawizi, telefone ni 0783075778. Uguze byinshi kandi turamutwaza. Shuwa. Hari ababyeyi babaho indoto zabo babinyujije mu bana babo. Hano mafashe na pause, niyo magambo n'umugore yahise abwira uyu mugabo ati: "Hari abo ubwoko bubiri bw'ababyeyi. Ubwoko bwa mbere bw'ababyeyi ni ababyeyi babaho indoto zabo binyuze mu buzima bw'abana babo, cyangwa se babinyujije mu buzima bw'abana babo, aribyo bya bindi nyine usanga umubyeyi ntiyize, kwiga byaramunaniye, yifuza kuzaba umuganga byaramunaniye, yabona byaye umwana akavuga ati: 'Indoto zanjye nzazibaho binyuze mu mwana wanjye.' Agatangira kubwira umwana we: 'Uziga ubuganga, nta kindi ugomba kwiga, ugomba kwiga engineering, nta kindi ugomba kwiga,' kuko wari izo ndoto yari afite, cyangwa se yumvaga ari bwo buzima buhambaye buri muntu yakabayeho, akumva ko ubwo buzima bwe atabashije kubugeraho agomba kububaho binyuze mu mwana we, agatangira gutegeka umwana we icyo azaba cyangwa se icyo agomba gukora we yifuza kuzakora kera, cyangwa se nifuza kuzaba umusirikare, nawe ugomba kuba umusirikare, akabigushyiramo gutyo. Ubwo ni ubwoko bwa mbere bw'ababyeyi babaho indoto zabo bifuzaga kugeraho zarabananiye bakazibaho binyuze mu bana babo. और दूसरे वो जो अपने बच्चों की ड्रीम्स के लिए Nanone hakaba ubundi bwoko bwa kabiri bw'ababyeyi, ni ba babyeyi babaho ubuzima bwabo baharanira kugira ngo indoto z'abana babo bazazigire impamo. Mbega wa mubyeyi ubaho avuga ati: 'Mwana wanjye, nzakora cyane, nzagushyigikira cyane kugira ngo indoto ufite nk'umwana wanjye, cyangwa se icyo wifuza kuzaba cyo cyose, nzakigushyigikiremo.' Ubwo ni ubwoko bwa kabiri bw'umubyeyi, wa mubyeyi ubaho akavunikira kugira ngo umwana we azagere ku cyo yifuza kuba cyo, cyangwa se icyo arota kuba cyo. Bagavuga ati: 'Wa, ntuzajye mu bintu byo kubyina, tuzajye gukora ibi n'ibi, nibyo bibamo amafaranga, uzajye mu gasobanuye cya Rihanna, Rihanna wacu.' Abantu ba kera rero bazi umugore witwaga Marilyn Monroe. Binavugwa ko Perezida ubundi Kennedy ngo yajyaga ahatwika, yari yaramuciriye akayira yacagamo mu gikari. Kosumu nyogokuru yitwaga Divya. Ndateguye intambara, azana hano. Tata. Sogokuru. Tata. Sogokuru. Border है. Uyu ni umupaka. 40 उस Umwanzi wacu ari hakurya iriya ku ruhande rwa Mumbai. Tugomba kwambuka umupaka tukajya muri Mumbai, ariko tukabanza tukica Kapiteni Shiv Rastogi, ariwe papa wanjye. ಸರಿ. Turamwica gute rero? Umva nkubwire umupangu. Turamwica gute papa wawe? Tumuryoshye, tumuryoshye, hey, tumufere, tumukubite frappe atwiyumve. Kereje kabiganirije muzi: umwanzi wacu araza kugerageza kudushotora ngo turakare, tumutuke, लेकिन हमें अपना ariko ntituze kumureka. Tumukomeze tumuryoshye, tumuryoshye. 9, nawe urakabije, 89. धारा. Dara. ये जो तुम मांग रही हो कोई छोटा सा खिलौना नहीं। Ikintu uri kunsaba ntabwo ari agakinisho gato, ntabwo ari ibintu byo guhita wimuka ngo uvuye ahantu wabaga ngo ugiye. Niyo magambo ari kubwira akana ke ati: "Ushobora gukura ukajya muri ibyo bintu byo kubyina, ukazasanga ubuzima bwawe bwose uzajya ubyinira abakire mu birori, habaye amakwe."